the blood of Jesus. Oh, I love his blood. I'll never forget what he did on Calvary. Oh. Nongeye kuba ikaze cyane mwe mudukurikiye mbanje kukwifuriza Pasika nziza ni Jackie Flower muri kumwe nkuko bisanzwe mbanje kugushimira nkuko bisanzwe wakoze subscribe na utarayikora na uhanditse subscribe ndetse nakazogera ubundi notification zose zikajya ziza ibiganiro byose dushize kuri Shiro TV bigakugeraho uyu munsi none rero wakibaza ngo Jackie Flower duteguriye iki ni ibintu bidasanzwe twaganiye n'abakozi b'Imana batandukanye ba pasteur ndetse n'abahanzi hari message bifuje gushikiriza bifuje kugenera abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakristo bose aho bahereye hirya no hino na udukurikiye izi message zigiye zitandukanye z'abantu bagiye batandukanye giye kubona nziko haryo ziri bugufashe ku bintu bigiye bitandukanye bakubwira Pasika bakubwira ni ibintu byinshi rero reka ndeke kubatera amatsiko ubundi dutangire tubakira aho bahereye hirya no hino hari abo twasuye bari mu kazi hari abo twasanze ahantu hagiye hatandukanye ndakwinginze ntuge kure ya Shiro TV kandi ndagushimiye cyane Pasika nziza kuri mwe mwese mukurikiye Shiro TV no munsi udasanzwe no munsi twizihiza izuka ry'umwami wacu Yesu Kristu umwami wadupfiriye akamena amaraso ku bwacu no munsi tuba tugomba kwizihiza tukavuga tuti jyeweho kuki kugira ngo twemerwe n'umwami Yesu Kristu akarinda dupfira ubwo twe duhagaze dute reka nicyo gihe rero cyo kwandikisha kugira ngo natwe dukomeze tuba abizerwa dukomeze dukiranuka kugira ngo dukomeze mu nzira zigana mu ijuru mifurije Pasika nziza umwami wacu Yesu Kristu azukane n'ibyanyu hari byinshi byangiritse hari byinshi byapfuye cyane cyane muri ibi bihe imyaka yose uko ari ibiri ndakwinginze ngo wongere utuze utumbire ijuru utumbire umwami wacu Yesu Kristu asigaye azukane n'ibyangiritse azukane n'ibyapfuye byose mu byiwawe arangwe mu muryango wawe Imana iguha umugisha Pasika nziza uyu mwanya rero nka Shiro TV twe twifuje ko mwatanga message ku banyarwanda muri rusange ndetse n'abakristo bagiye batandukanye kuri muri ibi bihe turimo bya Pasika hari message mwabagenera twabaha ikaze mukagira icyo mubabwira murakoze cyane munyamakuru Flower Imana iguhe umugisha cyane nibyo turi mu minsi mikuru ya Pasika reka mbanze nifurize abanyarwanda bose Pasika nziza nyifurize cyane cyane abakristo abemera urupfu n'izuka bya Kristo Yesu Pasika nziza nyifurize isi yose abantu bose tubifurije Pasika nziza uyu ni umunsi mwiza ni umunsi ukomeye ku mukristo iyo narebye ni nawo fondasiyo y'ubukristo kuko kuba umukristo ni ugukizwa ni ukuva mu isi imwe isi y'ibyaha ugana mu isi yindi y'agakiza ni uguhindura ubuzima guhindura ubuzima rero ku mukristo bica mu rupfu n'izuka bya Kristo Yesu amaraso ya Kristo Yesu niyo adukiza iyo muntu yizeye ibyo aba akijijwe rero ndifuriza abanyarwanda bose yaba banyumvaga bose bakakurikiza inama mbagiriye byaba byiza kurushaho ko bakizwa bose bakakira Kristo Yesu umwami n'umukiza ndetse nko kumwereka ku Rwanda ubu tugiye kujya no mu bihe bibi ibihe byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ariko mu byukuri ndavuga abarokotse bahari n'abandi bose bayibonye byabaye ku bwa Kristo ni Imana yatumye uriho ni Imana yatumye uyu munsi ugihumeka rero ukwiye guprofita uwo mwanya ngaprofita uwo mwanya tukakira Kristo Yesu umwami n'umukiza akaba mu mitima yacu akaba ariwe uyobora ubuzima bwacu ubugingo bwacu turakwakire cyane Bishop Imana mwijuru guha umugisha ku bw'umwanya waduhaye twari twifuje ko uyu munsi wa none hari message wagenera abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakristo bateraniye hirya no hino ku bwa Pasika turi kwizihiza muri ibi bihe ni uwe butumwa wabagenera murakoze icya mbere ndabanza kubifuriza Pasika nziza ni ijambo rikomeye ry'ibihe byiza turimo twizihizwa gucungurwa hari amagambo nk'atatu mvuga icya mbere
Pasaka bisobanura urukundo yakunze bari mu isi cyane naho bihera reka mu bihe bya Pasaka tugaragariza abantu urukundo twakunzwe icya kabiri Pasaka bisobanura ubutsinzi turi mu bihe dukeneye kumva iryo jwi kubera ibihe tunyuramo Kristo yatsinze urupfu biduha imbaraga zo gutsinda ibyo duhanganye byose icya nyuma n'ibyiringiro Pasaka igarura ibyiringiro ku kiremwa muntu reka buri muntu wese unyumva asigarane ibyiringiro bya Pasaka Imana ibahe umugisha Huko rero nakomeje kubabwira nongeye guhura n'abandi batumirwa n'abateguriye reka mbahe ikaze batangira twibwira tuhaye ikaze cyane kuri Shiro TV Murakoze cyane nitwa Diana Kamugisha nkaba ndi umuhanzi kazi nkaba ndi umubyeyi umumama nkaba nkunda Yesu cyane Amen Nitwa Ashimwe Dorcas ndi umukristo ndi Imana kandi ndi umuhanzi uhanga indirimbo zo guhimbaza Imana no kuyiramya Nabandi umukristo wa African New Life Ministry. Twe twifuje nka Shiro TV ko abahanzi bagiye batandukanye twabageraho mugatanga message ku bakristo ndetse n'abanyarwanda muri rusange muri ibihe turimo bya Pasika hari message nk'umuhanzi yaba afite yo kubagenera abanyarwanda aho bari hirya no hino tubahaye ikaze. Murakoze cyane Jackie Flower Shiro TV. Turanezerewe kuba mutubajije icyo kibazo cyo kuri Pasika. Njyewe nifurije abantu bose Pasika nziza. Izababere nziza bazayishimire cyane kuko Yesu yarazutse nicyo bivuze iyo Yesu atazuka sinzi aho twakabaye turi abantu bose bapfuye bahezeyo ariko Yesu Kristo yarazutse nizo mbaraga tugira nizo mbaraga tugenderamo ndanezerewe cyane okay na Dorcas nange icyo nakongeraho nuko nifuriza abantu bose Pasika nziza kandi izuka rya Yesu icyo ritubwira nuko Nubutsinzi nukunesha ni imbaraga z'abakristo kuba duhamya ko Yesu ari muzima kandi yicaye iburyo bwa data iyo aza kuba yaraheze mu gituro nkeka ko nta muntu ari kuba afite icyo yavuga rero nk'abahanzi nzi ko hari nka message mu bihangano byanyu mwamwe yateguriye abakunzi banyu twabaha akanya gato naho mukaba mwabahesha umugisha I love the blood of Jesus. Oh, I love his blood. I'll never forget what he did on Calvary. I love the blood of Jesus. Oh, I love his blood. I'll never forget what he did on Calvary. Oh, I love the blood of Jesus. Oh, I love his blood. I'll never forget what he did on Calvary. I love the blood of Jesus. Oh, I love his blood. I'll never forget what he did on Calvary. Oh, mbese twari tugiye mwuka neza namwe ndazi ko aho muri mufashijwe turabashimiye cyane Imana ibaho umugisha kubwo umwanya mwaduhaye mukagenera message abanyarwanda ndetse n'abakristo muri rusange ndetse no mu bihangano byanyu Imana ikomeze ibagure kandi mukomeze mutere imbere Nakoze cyane kudusura nakoze cyane turanezerewe vuba hangashiro TV n'undi zabasura noneho ku giti cyanyu nk'abahanzi murakoze cyane umunsi mwiza nonge rero kwakira umutumirwa wanje aho musanze mu kazi kiwe tuguhaye ikaze cyane kuri Shiro TV murakoze cyane Imana ibahe umugisha watangiye wibwira abantu badukurikiye ku bantu barimo gukurikira Shiro TV njyewe nitwa Serugo Ben ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana babiri hanyuma nkaba ndi umukristo nkorera no kwitorero rya Fosco ya Gospel Church Kimironko
Uyu munsi rero twifuje ko hari message nk'umukristo nk'umuhanzi wagenera abantu ba abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakristo muri rusange kuri Pasika turi kwiziza muri bibi nihe message wabagenera? Ya murakoze cyane ngira ngo Pasika nk'umuntu wese w'umukristo ni ibihe biba bifite ubusobanuro kandi ibihe by'agaciro cyane ku buzima bw'abakristo. Bibiliya niba nibuka neza igivuga ko Yesu yatambwe yatoranyijwe n'Imana gutambwa ngo kuva kera imfatiro z'isi zitarabaho. Ariko hari igihe byaje gusohora ari nacyo tujya twizihiza nk'abakristo kubera ko ni umunsi ufite ubusobanuro bukomeye ku bantu bizera. Pasika ubundi ngira ngo bisobanura kurenganwa, ni ukuvuga umuntu wari supposed gupfa noneho akagira feva akagira amahirwe yo gusubirana ubuzima kubera ko hari ikindi kintu cyatambwe mu mwanya we. Ni ukuvuga Pasika yacu nubwo tuba tuyizihiza ahanini tuba turimo gutekereza Kristo n'umurimo yakoze. Mu gihe twebwe twagombaga gupfa ariko umwana w'intama w'Imana aremera utarigeze icaha ahinduka icaha kugira ngo twebwe duhinduke abakiranuka mu maso y'Imana kugira ngo igihano twari tugiye guhabwa ntitube tukigihawe kubera ko hari uwagihawe kandi utarigeze gukora icaha. Niba mwibuka ubwoko bw'Isiraheli bari muri Egiputa umunsi Imana yababwiye ngo bizihize Pasika, ijoro yarababwiye ngo buri muryango wose ugende ubage umwana w'intama, nimurangiza muburye murangize abatari burangize bawusangire n'abaturanyi n'abagenzi babo ariko muhagikishe ko murangije. Muri iryo joro Imana irababwira ngo mufate amaraso mugende musiga ku nzugi zanyu. Igihe marayika ari buze kuzanyura muri Egiputa arimbura mwebwe muraba muriho ikimenyetso. Reka mbwire n'abantu wenda bashobora kuba barimo kudukurikira, Pasika yacu yadusigiye ikimenyetso, ni ukuvuga nicyo Kristo yakoze. Ariko amaze kugikora na Pawulo yarabyanditse aravuga ngo igihe twizeye tumaze kwizera ngo Imana yadushyizeho ikimenyetso cy'umwuka wera nk'ingwate. Ni ukuvuga ngo gushyira amaraso hariya ku nzugi kugira ngo marayika naza arimo kurimbura mwebwe mwe kurimbuka ahubwo mugire ubuzima. Ni ukuvuga ngo Pasika ngiye uko mbyumva numva ko ari umurimo Kristo yakoze wadusigiye ikimenyetso cyatumye urupfu rwarimo ruza ruduhiga rwagomba kuduhitana rukatubura rugahitana umwana w'intama ariwe Kristo waducunguye. Ni uko ngiye mbyumva. Ben, turagushimiye cyane kubwa message ugeneye abantu bagiye batandukanye. Urumva harimo amagambo menshi cyane kandi hari nk'utari ubisobanukiwe ariko hari byinshi mwunguyeho. Turagushimiye cyane nka Shiro TV. Ni ukuri murakoze cyane, nanjye ndabashimiye kandi twizeye ko nitwongera kubakina tuzababona. Rwose turahari rwose, icyo dushoboye gukora cyose twagikora. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nongeye guha ikaze cyane umutumirwa wanjye, reka muhe ikaze atangiye atwibwira. Nitwa The Pink, nkaba ndi umuramyi nkoresheje injyana ya hip hop. Wow, tuguhaye ikaze cyane The Pink. Murakoze cyane. Umeze neza? Meze neza nta kibazo. Kuri uyu munsi twifuje ko hari message nk'umuhanzi wagenera abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakristo iyo muri bihe turimo bya Pasika. Nkuko ubizi nyine, nkuko bigaragara turi mu gihe cya Pasika, aho tuba twibuka umuzuko wa Kristo. Message nababwira nuko Kristo ari umwami, kandi ikintu kindi nababwira ni buri wese muri iki gihe yakongera akibuka ko twakwigereranya nk'aho twari ba baraba. Kristo araza aradupfira. Reba nawe uri muri prizo, bakaza wari warakatiwe urwa burundu cyangwa urwo gupfa, ukajya kubona ukabona baraje barakubwiye ati hari umuntu wakwitangiye. Nkeka ko icyo gihe barabashobora kuba yaravuze ati akishima, aba bamufungishije nibo bamufunguje, ariko sibo urebye n'uwemeye kujya mu mwanya we. Ikintu nababwira ni uko uwatwiguranye yatanze amaraso ye, ni iby'agaciro cyane. Icyo nababwira ni ukuvuga ngo tubihe agaciro,
ako gakiza dufite tugasigasire abatarakizwa rwose ni karibu ya muryoherwe na Pasika. Yes. Okay, the pink turagushimiye cyane. Yeah, murakoze. Utanze message nziza cyane kandi koko nko kuvuze ngo abatarakizwa bazi ni karibu kwa Yesu rwose biraryoshye ni mu mudendezo. Shiro TV iragushimiye cyane. Kandi aho tuzongera tukagukenera turizera kuzaduha umwanya. Imana iguhe umugisha ugire ibihe byiza. Na Pasika nziza. Sa twongeye kwakira Pastor ni kazi cyane kuri Shiro TV. Murakoze cyane Imana ibaho umugisha. Watangiye kwiyana kuri Shiro TV. Nitwa Pastor Jackie nkabansengera mu itorero Shiro Prayer Mountain Church nkabanshumbwe n'umushumba Bishop Oliver Murekatete. Okay. Pastor Jackie tuguhaye ikaze cyane mubyeyi. Murakoze cyane. Uyu munsi twifuje ko hari message wagenera abanyarwanda ndetse n'abakristo muri rusange muri ibyo turimo bya Pasika. Kubwo uyu munsi turashima Imana ko twese twabyutse bikemera kandi Imana ikaba ikiturinze. Bakristo bavandimwe bene data mutukurikiranye kuri Shiro TV tubifurije Pasika nziza. Uyu munsi ntabwo usanzwe, uyu munsi Yesu yatuzukiye yaravutse yaradupfiriye, none uyu munsi turashima Imana ko yazutse. Nibyo igiciro kuri buri muntu wese uradukurikirana. Shimiye Imana kandi nifuza ko buri munyarwanda wese ahari hose adukurikiye kubwo uyu munsi yajya hagaciro kubwizuka rya Yesu, kuko kuba turiho, kuba tuvuga, kuba dukora buri kimwe cyose ni kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Numva aricyo nabwira buri mukristo wese unkurikiye n'utarakizwa wese yuko yaza tugafatanya urugendo akaza tugakorana uyu murimo tukajya buri umwe wese udukurikiranye mu gihugu aho uri hose ngwino dufatanye uru rugendo dukorera Imana, kuko niyo yadupfiriye kandi akaba yarapfuye ku bwacu akaba yarazutse ku bwacu. Nicyo numva nabwira abanyarwanda aho bari hose. Pastor Jackie turagushimiye cyane. Murakoze. Bwa message utanze urumva haragarukamo abantu gukizwa, murabyumva ko rwose Yesu araryoshye cyane rwose. Turagushimiye cyane. Yego. Kandi Pasika nziza kuri twese. Murakoze. Yego, Imana ibahe umugisha. Nkuko rero nari mbasezeranyije ko mugiye guhura na message zigiye zitandukanye ziturutse ku bakozi b'Imana kandi nziko nawe waryohewe badukurikiye. Ndabashimiye cyane mwe mudukurikiye, ariko ntago nareka gushimira abakozi b'Imana twagiye tuganira nabo baduhaye umwanya wabo. Ndabashimiye cyane abapasiteri ndetse n'abahanzi bose nawe wadukurikiye, ndagushimiye cyane. Imana yo mu ijuru ntigahweme kubagirira neza. Nongeye kwifuriza Pasika nziza, Yesu Kristo akomeze abanezeze kandi ibyiza byose byo mbifurije. Kwibutsa kwakora subscribe, like, share ndetse na comment.